amahoro y'Imana kubakurikiye kamera ya video Ingando TV dushimira abakoze sabu abateye na comment n'inkunga ikomeye cyane tatindire ni wa munyamakuru wanyu Igabe John ahanga turi rero ni mu murwa mu mujyi Nyarugenge aho byose bibera rero twari turimo dutembera n'umwana w'umukobwa ariko namubonye muri filime irimo kuri gacika yitwa Gakweto rero tugiye kumuganiriza atubwire byinshi cyane bitandukanye n'ibyo mutari muzi mushaka kuba mubona muri filime ariko hari byinshi atubwira bigiye bitandukanye turakwakiriye kuri kamera video Ingando TV show. Murakoze cyane nishimiye kubana namwe ndabakunda cyane nitwa Mushimiyimana Diane Dumwakris ni iby'agaciro kugera hano kuri iyi channel turabashimira abakoze subscribe comment share ni byinshi turabikeneye tugiye kuganira nanjye uyu munsi umukinnyi wa film murakoze cyane turabashimira mukore subscribe muri benshi tubane muri iki kiganiro mumenye byinshi bigiye bitandukanye. Urakoze cyane twakubonye muri filime bita Gakweto tunakubona no mu biganiro bya Irene muri Ndahabi kuririmbo cyane yamamaye yitwa Kumwoyo. Ese wisanze gute muri ya filime Gakweto Soroba ni dukunda kubona kwa Kiramani cyane kwa Kiramani n'ahandi henshi hagiye hatandukanye. Ese wisanze gute muri filime kwa Soroba wisanze gute ukina muri ya filime yitwa Gakweto? Murakoze cyane iriya timu ya Soroba nje narekuze ari ibintu nkunda ndi umunyeshuri numva nshaka gukina amateatre ariko umuntu akabura ahantu akabyinzozi nje rero nakundaga gukurikirana Soroba nkakunda kumukurikirana ncecetse ubushobozi noneho igihe mboneye ubushobozi ajya mukurikirana live ze nkazikurikirana nza kumenya ko Soroba akeneye abakinnyi naramujoyininze imbuga nkoranyambaga ze menya igihe afite casting turagenda aratuganiriza ikintu mushimira Soroba nta kintu yigeze aduca yashatse kutuzamura kabya inzozi z'abana b'Abanyarwanda urubyiruko muri rusange nubwo wenda tudakinana n'urubyiruko gusa n'abakuze barimo rero niko Soroba yatanze amahirwe ku muntu wese urubyiruko muri rusange aratuzamura tugera ku kintu cyatumye nisanga muri timu ye. Soroba yaduhaye amahirwe turayajoyininga nk'abafana be nk'abakunzi ndetse n'abantu bafite impano muri rusange. Soroba duha umwanya turakora nibwo yari afite iriya projet ya Gakweto iriya filime ndayibatuye mugende muyirebe ni nziza iriya filime ewan ndayibakumbuje abantu batarayireba batarakora subscribe mugende mukore no kuri iyi channel muzajya mubibonaho ibiganiro byinshi kandi byiza by'abakinnyi bayo ariko iriya filime nanjye nayisanzemo ari impano ni umugisha nagize ukomeye. Murakoze. Urakoze cyane kari mu gikari twaganiriye duhuye umbwira ko nyine hari n'ubuhamya buto ufiteho bw'ubuzima bitakugeye hari umuntu nyine uba yarabaye muri ubwo buhamya ndetse bikamwakabya nyine ukamuvugira nyine akumva ko atari wenyine bwa buhamya bukagira ikintu bwamwomora duciye muri makeya ubwo buhamya nyine nibwo gute wenda tuzakora ikiganiro cyambuye ubutaha ariko nyine duciremo mu mayange katuganire ku kintu kijyanye n'ababyeyi muri rusange. Ababyeyi reka ngiye kuvuga ku bantu barerwa n'umubyeyi umwe Preto umubyeyi umwe habaho ukuntu umuntu arerwa n'ababyeyi ko bikageza igihe umwe akagira ikintu akunda akagenda ugasigarana n'umubyeyi umwe uwo mubyeyi rero akubera intwari. Shimira ababyeyi b'abamama ababyeyi b'abamama si uko n'ababyeyi b'abapapa badahari kandi beza
tukagiye aka kanya reka mvuge ku babyeyi b'abamama kuko abantu benshi nibo duhuriraho ugasanga ababyeyi b'abamama nyine turabashimira ahantu bari hose. Jewe nakuze mfite ababyeyi ari abakire, bari abakire biza gukunda ko bakomezanya kubera impamvu zabaturutseho twe ntabwo twazivangaho nk'ababyeyi, ariko papa wanjye ngewe yari umukire ubyumviye yari umukire, ariko aza kuba afite abana benshi. Twari abana iwacu 6, njye wari bucura, urumva avuye mu rugo ibintu byaragabanyutse, kubaho ubona minerivare bikagorana ari umukire, kubaho ubona uko urya bikagorana kandi ufite umubyeyi w'umukire. Rero byaragoranaga, ndanyura muri make ikiganiro kirambuye tuzagikora, ariko byari bigoye, byari bikomeye, ugasanga ukajya ku ishuri ukajya gusaba ikayi umwana muvukana kuri papa wawe ariko yabataye. Aho ngaho turahasimbuka, ndavuga bike kubera ko ikiganiro kirambuye tuzagikora, n'Imana nibishima n'abantu bacu bakagikunda tuzagaruka tugikore. Noneho tugaruka ku kintu cy'ababyeyi babyara abana bakabihakana. Umubyeyi ugasanga ufite umubyeyi nk'uko nyine ari umukire ariko akaba atashaka kukwandikisha mu irangamimerere. Njyewe ku ruhande rwanjye yabwiye umubyeyi umbyara, aramubwira ngo twebwe yabyaye umwana w'imfura iwacu, nawe arahindukira aratubyara. Ubwo ntibyashobokaga ko nari nanditse mu irangamimerere kuko njyewe ID yanjye nayishatse imyaka 4. Urumva ni ibintu bigoye, niyo mpamvu mbwira ngo ababyeyi b'abamama bubahwa ahantu bari hose kabisa, respect kuri bo. Noneho ugasanga umubyeyi akakwihakana kujya kuburana uburenganzira bw'umwana, nabwo nyine bikarangira bidakunze. Nababwiye ngo ikiganiro kirambuye tuzagenda tugikorana birambuye. Urakoze cyane kandi tubishimira weho wadukurikiye kino kiganiro gitoya. Ubu tuzakora n'ubutaha bamwe byinshi kandi bikomeye byiza. Afite n'ibindi biganiro azagenda abiza kuri Jado Inganzo TV. Ese wakwitega gute nk'umukinnyi uje muri sinema nyarwanda mushyashya? Ese umuntu ugukurikiye akwitegeho iki muri iyi myaka igiye kuza n'indi izaza? Muri iyi myaka igiye kuza rero ni twebwe ba actrice bashyashya tugiye kubaha ibintu bishya, nubwo n'abakuru bacu n'abasaza bacu hari ibintu byinshi byiza babahaye, ariko aka kanya iyi generasiyo yacu igiye kuza ari faya. Mutwitege, mwebwe mukore subscribe ku Nganzo, ubundi tubaha ibintu byiza. N'ikindi gihe muzajya mutubona n'ahandi twakoze ibintu byiza, kandi Imana izabidufashamo. Murakoze cyane. Urakoze cyane. Naringiye nakubaje kuri kiriya kiganiro mwakoranye na Irene, kiriya hafite n'indirimbo yitwa Umwoyo. Ni ikiganiro abantu bose babonye ugasanga n'umwana arahita aririmba indirimbo Umwoyo. Se iriya ndirimbo ivuze iki? Ese iriya ndirimbo yaje gute? Twakibonye benshi birabakengura, wakivugaho iki? Rero iriya ndirimbo bundi umwoyo wangu ni umutima wacu, turawukunda cyane. Umva mbese ubundi iriya ndirimbo yaje ari igisubizo, yakoze ku mitima ya benshi. Ariko ubona muri timu n'abantu ariko barakomerekejwe, bafite depression. Rero nshimira Soroba, yarabirebye arabitekereza, arangije aravuga ati iyi ndirimbo tubyigaho nka timu yacu dusanga ni byiza. Kiriya kiganiro rero cyo kwa Irene cyari cyiza. Nshimira Irene, yatumye impano z'abantu benshi zigaragara. Soroba niwe wabigizemo uruhare cyane, ndamushimira. Nshimira n'abandi bantu tubana muri timu, kuko byatumye imitima yacu ibasha komorwa. Urakoze cyane, tugushimira wewe wemeye kutuganiriza, ugafata umwanya wawe mutoya ukemera kutuganiriza, kandi akagira benshi
ukurikirana amagambo yawe ari mu bwenge kandi n'inyigisho. Twizere ko n'ubutaha tuzagutumira ukatwitaba. murakoze cyane. Sawa rero turashimira buri muntu wese wafashe umwanya we agakurikira kino kiganiro kandi twizere ko n'ubutaha turi kumwe 5 kuri 5. murakoze cyane. Yari wa munyamakuru wanyu rero Igabe John, wa munyamakuru mukunda uzagenda ubazanira byinshi bigiye bitandukanye, abanyemana bagiye batandukanye, abaririmbyi, abacuranzi, ababyinnyi. Jado Inganzo TV ni yanyu kandi izahoraho. Turi kumwe. Ciao ciao.